ya wenyine igisubizo ni yego ku mukarismatike bifite icyo byongera ku buzima bw'abana kuko nkuko wabyumvise mu ntege nkeya ze ngerageza kubonamo igisubizo cyangwa se kugerageza kumufasha kubonamo igisubizo ibyo byose tubikomora ku ivugururwa muri Roho Mutagatifu kuko inyigisho tugenda dufata mu ivugururwa muri Roho Mutagatifu iyo wayifashe inyigisho ugafata icyemezo ukakijyana mu rugo ugenda mu rugo ugiye gushyira mu bikorwa umugambi w'inyigisho y'uwo munsi ntabwo rero naba njya gusenga buri cyumweru kuwa gatanu ngo mbure nibura umugambi umwe wa buri cyumweru ngenda ngiye gushyira mu bikorwa mu rugo ikindi cya kabiri nuko ni byiza ko nk'abakarismatike n'abandi ba Kristo muri rusange dukomera ku muco wo gusoma ijambo ry'Imana kuko niho tuvoma muri urwo rugendo rwanjye rwose rw'urukundo nayo we n'ijambo rimwe intego yanjye ivuga ngo mureke mbabwire roho n'abayobora nubwo mutazakora iby'umubiri urarikira ibaruwa Pawulo mwandikiye Abanyagalati umutwe wa gatanu umurongo wa cumi na gatandatu ibyo jambo ry'Imana kuba nibura ndifite ryaranyoboye mu busore bwanjye n'uyu munsi wa none riracyanyobora ijambo ry'Imana rero ni inkingi y'ubuzima bw'abubatse no mu rugo duhura n'ikibazo ijambo ry'Imana rikadukomeza murakoze Bertil ijambo rya nyuma iyi nanjye ivugururwa muri mutagatifu ryaramfashije cyane ko no mu makoraniro dusengeramo iryo nsengeramo no muri groupe ya Charismatique Florida tujya tugira umwiherero w'abamama tugira ibyiciro bitandukanye icyiciro cy'abagabo icyiciro cy'abakobwa cy'abasore n'icy'abamama rero twe dufite nk'umwiherero w'abamama baragenda tukaganira bakatwigisha ukuntu tugomba gufata neza abagabo ukuntu tugomba kurera neza abana gikristu ubwo rero nanjye nk'iyo nagiye muri iyo myiherero ndagerageza nka ibyo natanye nkajya gushyira mu bikorwa ntago mbisigayo byibuze nk'atanu akantu kamwe ngomba kugenda nkagaragariza umugabo niba ari urukundo nkarumwereka niba ari kumwitaho nkamwitaho niba ari mbese nkamufasha nkamwereka ko mpari igihe kinini rwose nawe akabibona ntavuga ati ntazabone ko yibeshye tukagira n'indi myiherero y'amakuple twagiye mu myiherero y'amakuple tuba turi kumwe bakatwigishiriza hamwe tugataha mu rugo tukajya kubishyira mu bikorwa akenshi ku nyigisho tuba twafashe twebwe mu rugo turagenda tukabishyira mu bikorwa tujya tugira none n'umwiherero wacu turi babiri ubwacu tukagenda akenshi sheri awita penetensiya tukaganda tukabwizanya ukuri icyo gihe twafashe uwo mwanya nta kurakara kuba guhari umwe abwira undi ati ngiye nyamara mbona wagakwiye gukosora iki undi ati nawe wagakwiye gukosora iki tugataha noneho tukajya gushyira mu bikorwa mu buzima bw'urugo tubayeho murakoze cyane Bertine.